wa ngo warufite ikibazo uri umuntu umwe ariko ugiye kugira ikibazo noneho cy'umugabo cy'umugore cy'urugo cy'inzu cy'abana bibaye byinshi rifo rero ko icyambere gushima Imana ihambe nuko uri muzima ariko ubundi amategeko y'Imana urumva yego ni nka gereza gereza imbarikise gereza ubundi ibereyeho kugira ngo ize gukosora abantu ariko kenshi nubwo ibakosora ariko ubundi amategeko y'Imana kugira ngo umuntu wese yitondere amenye kugenda uko Imana ibishaka ziko insengero nyuma yuko zifunzwe zatangiye kugurishwa nekareka ugurishwa se heka kugurisha ndazo byaje bana byo kabyo kugurisha se ko bagurisha se yakirikare harugo umvise nako ndumva ariko se bone hagira ibyangwa byaragibira ariko buriya baba bihuse cyane ndongo nguvuga ngo buriya nokwihuta nokwihuta icyambere muri amicure turi kuvuga cyikani bari uri muri za zindi zasengwa ariko ni zasengwa nazo nekeza ko atazagurisha ibibanze kubunda abahamya bayo ubundi inzira nziza abahamya ubundi banateranye mu muryango ubundi inzira abahamya rega bana nago nago basengeramo bateraniramo gusa ngo nagara urusengero sinzi uko niyo bagiyemo ngo bahita amakoraniro bo ivuga batumwa ryabo riba mu muhanda kandi babiri babiri iyo maze kubaka urusengero ntagora urukiri mu maboko yawe kwe pasteur urusengero ruba rurugiye maboko y'umuryango runaka urumva ruba rugiye maboko y'umuryango runaka ayo maboko rero y'umuryango ntaga rusengero rwa pasteur hoye ntaga rwa pasteur rusengero nibabugurisha yashyire he amafaranga cyane cyane nk'insengero zanavuyeho burunduzo reka tuvuge nk'insengero zavuyeho burundu urumva mwese yakwira abakristo bose kugira ngo bose batwareho ntugwana yagurisha amafaranga niyo yabakwira icyambere ngiki dore ngiki ahubwo abatari maso nabo bagiye kuzagira gute kuzabigwamo ubu abapasiteri batari maso bagiye kuzabigwamo ahubwo icyambere ntagumvise umupasiteri ngo wari muri hoteli amazemo ibyumweru bitatu bakungushije miliyoni eshanu akaba afunzwe bamwirukanye mu nzu we n'umugore bajya muri hoteli yego bari bamazemo ibyumweru bitatu yego banarya mu gitondo breakfast saa sita lunch nano gusohoka barya gusa no kumugoroba amafi inkoko internet ari full package urumva none rero ibyumweru bitatu birashize miliyoni eshanu yakubakasa mutwe ubu ngubu ari mu maboko ataraye umugore bamurekuye arataha umugabo niwe bafunze urumva nabandi nabo niko bigiye kugenda tutangiye tugusuhuza kandi tukwifuriza amahoro ndetse n'imigisha biva ku Mana Data twese weho mukunzi wacu utwereka kubana natwe weho ukurikirana ibiganiro byacu gatanu ku kandi tuboneho kandi kukwifuriza umugisha w'Imana mu kazi kawe uri gukora uyu munsi biranashoboka ko nta kazi waba ufite cyangwa ukaba uri kunyura mu buzima butakoroheye dufashe umwanya tukwifuriza guhura n'ukuboko kwiza kw'Imana kugira ngo iguhindure amateka ubuzima bwawe burusheho kugenda bumererwa neza cyane nge wumva ndi Ngoboka Miriam Theo kuri kamera turi kumwe na Pastor Shimeye Pastor umeze neza ewana meze neza nyine ndaho tu ndabona nyagasa nagenda turinduka ukintu kubwije nizere kuri amahoro emva ndamahoro ubundi ndakubwira abantu ngo iyo bukeye bukira ushima Imana ngo iyo wabonye buca ijo bukongera bukira mbese iyo wabonye mu gitondo by'ugukaramuka karamba amaboko akemera amasa akareba ubundi bwabyo ukwiye gushima Imana n'umuririmbyi umwe aririmbye indirimbo nziza aravuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro kandi koko mu by'ukuri ibyo ngibyo biba bihagije kuba umwami Yesu agukunda ubundi kenshi nuko abantu bataramenya cyangwa basobanukirwe ariko umaze gusobanukirwa neza ukamenya neza ko kuramuka kwawe ari byo biguheshe kubaho uzi impamvu se buriya icyambere gikomeye kizi nagara amafaranga oye cyambere gikomeye sinzu cyambere gikomeye n'ubuzima ni roho iyo uri muzima egare kuzabona bya bintu byose wifuza yego hari no aririmbye ngo mu byago nzaririmba ngo ndamahoro yego ubundi arega buriya ejo nahoze mbwira abantu buriya bazi ko iyo abantu basenze ngibazo bishira iyo urusenga ahubwo ibibazo biriyongera buriya kenshi umwe yaravuze ngo urubyiruko uzarurebe bakunda kuvuga ngo icyama ngo Imana ngo inkoreye ngo ubukwe ngo unazakorera Imana reka nkubwire
umuntu adakora imana ari umusore ni azakora imana ari umugabo wapi kuko ibibazo bibita biba byinshi nuvuga ngo wari ufite ikibazo uri umuntu umwe ariko ugiye kugira ikibazo noneho cy'umugabo cy'umugore cy'urugo cy'inzu cy'abana biba bibaye byinshi rifo rero ko icyambere gushima imana ihambe nuko uri muzima gusa nabindi ariko se pastor ni ukubera iki iyo umuntu asenga imana cyane ari nabwo ahura n'ibibazo kandi byinshi cyane mbere asivuga ngo iki bibiri avuga ngo ibyago n'amakuba ku mukiranutsi ni byinshi nibyo nta kintu cyo gisubizo ni bibiliya ibyago n'amakuba ku mukiranutsi ni byinshi ariko dufite isezerano ndivuga ngo uwiteka mukiza muri byose iyo tuba twiteguye kwakira igitangaza cy'imana no kuboko kw'imana kwiza nibyo nabindi rero akenshi na kenshi usanga bigora abakristo usanga bigora abantu bakavuga ngo ugasanga ndetse rimwe na rimwe bari kwivovotera n'imana bari kwiciraguraho ngo ariko usenga imana ko nyikorera ngo ntayiryarya ugasanga ari gusenga ngo mana ngo niba uri imana ngo ngukora biriya ngo nutabikora ngo nzakuvaho korera imana ahubwo imana se muraguruzanya imana se erega umva nkubwire buriya ubundi kangubaze ngobo wakorera imana iki niki wakorera imana ubundi rekada ibyo dukora byose nango tuba dukorera imana tuba twikorera iyo uguze intebe yo mu rusengero ntabwo ugiye gukorera imana oye uba urimo kwikorera wowe ubwawe urumva urimo kwikorera wowe ubwawe none se imana iricara ku ntebe imana ntabwo yicara ku ntebe ndabwiye ko imana yicara ku ntebe ariko se pastor wenda mpise numva ari ikindi kibazo nakubaza amategeko y'imana afite umumaro ki ku mukristo amategeko y'imana icya mbere ubusa amategeko y'imana angahe abantu bazi ngo ni icumi arenga icumi ahubwo umutima wawe kugira n'ayandi urumva ku itegeko ry'imana avuga ngo ntugasambane siko biri ariko si ugusambana gusa ngo ahubwo nugira n'irari ukareba mugenzi umugore wa mugenzi ukamwifuza ngo aho wasambanye ibyo ngibyo abantu benshi ntabwo babizi bazi ko gusambana ari byo ari cyo cyaha ariko kureba gusa ariko ubundi amategeko y'imana urumva yego ni nka gereza imara iki se gereza ubundi ibereyeho kugira ngo ize gukosora abantu ariko kenshi hano ntibakosora ariko ubundi amategeko y'imana kugira ngo umuntu wese yitondere amenye kugenda uko imana ibishaka yego uragira uti amategeko y'imana abantu bibwira ko ari icumi nyamara arenga icumi cyokora yesu yaraje umugani usanga nk'itegeko rimwe hari aho yabivuze ugasanga ribyaye nk'atanu atanu wenyine se ahubwo uzi itegeko rihatse ayandi yose se ni rimwe ryonyine gusa ndavuga ngo mukundane ryonyine naryo rikomeye kandi iryo ryose iryo tegeko naryo rinaniye abantu benshi ahubwo ugasanga abantu bamwe itegeko ngo y'amasabato ugasanga bari mu mategeko ngo yo gutega ibitambaro urumva ugasanga bari mu mategeko bihangiyemo n'ayandi ngo kwambara birebire rwose ntibambare birebire bikwize nahoze urumva kwambara ibintu nk'ibyo byose biri aho ngaho so ayo ni amategeko amwe rimwe na rimwe abantu bihimbiye ariko atagize n'icyo amaze itegeko ni rimwe ryonyine gusa rikomeye risumba rihatse ayandi riravuga ngo mukunda ne nudakunda mugenzi wawe nudakunda mwene so uri umwicanyi ngayo nguko ndagira ngo noneho wenda ngaruke ku ntego yanjye uyu munsi yatumye nifuza kuganira nawe uzi ko insengero nyuma y'uko zifunzwe zatangiye kugurishwa nekareka ugurishwa se heka kugurisha ndetse byaje bibonayo byo kugurisha se ko bagurisha se hakiri kare hari ubwo wumvise ntabwo ndumva ngo interineti ngo numve uko bimeze hari urusengero ruri mu murenge wa gacaca mu karere ka Musanze akaba ari urusengero rw'abahamya ba Yehova ni inzu y'ubwami y'abahamya ba Yehova kuri ubu ngubu ruri ku isoko ako inzu y'ubwami ntekaza ko atari urusengero ahari ariko se bundi hagira ibyangombwa byaragibira ariko buriya baba bihuse cyane ndongo ni ukuvuga ngo buriya ni ukwihuta ni ukwihuta icya mbere muri amico leta iri kuvuga cyeka niba ari muri za zindi zasengwa ariko nizasengwa nazo ntekereza ko atazagurisha ibibanza oye zire zizasengwa ntabwo bazagurisha ibibanza ukurikije amategeko abisaba umuntu yaba yihuse kuko buriya byanga bikunda
ariko ubundi abahamya bayo ubundi inzira nziza abahamya ubundi banateranira mu muryango ubundi inzira abahamya rega bana nanago basengeramo bateraniramo gusa ariko harya buriya kuba yitwa inzu y'abahamya ntabwo ari urusengero ngo nagara urusengero sinzi uko niyo bagiyemo ngo bahita amakoraniro ivuga batumwa ryabo riba mu muhanda kandi babiri babiri ariko buriya none se kankubaze muvandi buriya bya ngo nuza yazize iki iriya Ebenezer Ebenezer bya ngo yazize iki burya yazize ubugundirizi izira kujya kugurisha amazu izira kujya kugurisha ibibanza icyo gihe ngo bari bagiye gushyira ikibanza kimwe burani nacyo bazize cyane gikomeye abantu rero bituma bagira iki bagira akavuyo n'akajagari icya mbere buriya iyo ugiye iyo umaze kubaka urusengero ntagora urukiri mu maboko yawe kwe pasiteri urusengero ruba rugiye mu maboko y'umuryango runaka urumva ruba rugiye mu maboko y'umuryango runaka ayo maboko rero y'umuryango ntago ari urusengero rwa pasiteri hoye ntago ari urwa pasiteri urusengero rero urusengero nose akankubaze iyo nzu y'abahamya igizwe n'abantu bangahe cyangwa bikunze si iy'umuntu umwe none se nyine nose najya kuyigurisha bakoze inama se kandi uri kumva hariho icyapa kivuga ngo iyi nzu iragurishwa kandi uri kumva icyo cyapa nyine kiri kuri urwo rusengero cyangwa se kuri iyo nzu y'ubwami y'abahamya ba Yehova yewe hariho na nimero ya telefone ushaka kugura kugira ngo ahamagare hanyuma namara guhamagara ajye mu biciro yewe hari n'abagerageje kujya kugereka ibiciro biranugwanugwa gusa ntibarishyura icyo ni ikimenyetso kigaragaza yuko iyi nzu iri ku isoko en fait nibyo nakubwiraga icya mbere baba bihuse urumva baba bihuse kuko bataramenya niba bazasigara icya kabiri amabwiriza cyeka niba basabye uruhushya rwo babaha ko bagura kuko ubundi mu mategeko buriya kenshi abantu nubwo babizi reka nguru nk'urugero nk'insengero wenda z'umuriro wa panekote insengero za deperi n'izindi nsengero zose zavaho ziganasengwa ubutaka ntabwo ari ubwo rusengero ngo bazava ngo bazabugurisha hoye bizaba bimaze kurangira nibabugurisha bayashyireho amafaranga cyane cyane nk'insengero zanavuyeho burundu reka tuvuge nk'insengero zavuyeho burundu urumva wenda zira nsengero zindi tuvuge nk'iza deperi bashobora kuzigusha simbiza kubona nabwo buriya leta nanubwo yabemera kuzigurisha biriya bibanza ntabwo yabemera kubigurisha ahubwo bazabishyiramo ibindi bikorwa nyirizina bijyemo amashuri hajyemo n'ibindi bintu byinshi cyane ngira ngo wenda nke kubwumvikane bashaka wenda tuvuge nka ADPR bashaka kubavuga ngo tugurishije nk'ikibanza kimwe tugiye kubaka ahandi tugiye urusengero gutunganya rwa rundi kugira ngo nyine byashoboka aho ngaho byashoboka ariko cyane nk'iyi miryango yamaze kuvaho burundu tuvuge nk'iyi miryango ikiriho byashoboka ko bagurisha ariko imiryango yamaze kuvaho burundu swati muri wa panekote swati ebenezeri bariyabo redimu dicace naga redimu dicace burya oye rega bari redimu debyiri hari redimu dicace akana redimu dibatista redimu dibatista ni keza ko ari wenda yo kwa rugarya niyo kwa rugarya nyamara barano bari kuzitiranya redimu niyo kwa rugarya niyo kwa rugarya kuko ni redimu debyiri redimu dibatista akana redimu diyindi y'abanyakenya ziratandukanye rero rero redimu dibatista rero sinzi nyirayo ariko nekeza ishoboka ariyo kwa rugajya hari simbizi nibyo ngibyo hanyuma wenda nk'umuntu yahita yibaza ati se izi nsengero wenda reka mpite ngaruka nke ku bikoresho biri muri urwo rusengero tuvuge nk'urusengero rushobora kuba rutagurishwa cyangwa se rukaba rwahabwa nk'uwundi muryango nka bya bikorwa biri mu rusengero noneho harimo intebe harimo ibyuma byo bigenda gute byanga bikunda bifite ububiko bigomba kujyamo kandi none ntiwabigabanya buri mukristo ntibyanabakwira ese bizaba ibya pasiteri byaraguzwe n'umukristo byanga bikunda ibintu byose bigira umurongo nanone leta ntiyabitwara leta se yabitwara baba bana bibitse kera abana bikuyemo ubwo nabyo babihunde muryango ariko hari ibikoresho byimukanwa n'ibitimukanwa impamvu nari mbigarutseho hari umupasiteri
afite itorero mu Mutara hanyuma yararifatanije n'undi mu pasteri nawe wari uri hanze muri uku gufungwa kw'insengero uwo mu pasteri wari uri mu Rwanda ibikoresho se bijyana iwe mu rugo none ubu abakristo barimo baratanga ibirego barimo baravuza induru bavuga ati uyu mu pasteri ko tujyaniye ibikoresho n'ase bashaka ngo bibike he bashaka ngo bibike he ubundi n'ase yabiriye cyangwa arabibitse ariga kubibikana none utabiganiraho n'abakristo en fait n'iyo ikosa riba ryabayemo ariko none burya abakristo bose ushobora kutabahamagara n'ase ngo tuvuge nk'urugero nk'ubu ngubu bafunze amatorero ugiye ngo abakristo bose bababona ariko byanga bikunda afite komite komite ashobora kuba baraganiriye cyangwa n'umu pasiteri ashobora kuba baraganiriye akaba ati mubibike icya kabiri ibikoresho se ubafata intebe ukayibika ku muririmbyi umwe indi ukayibika ku mudiyakoni indi ukayibika kuko byanga bikunda tuvuge hano mu rusengero tuvuge urusengero rufite ibyuma wenda amabafure atanu nonese yakwira abakristo bose kugira ngo bose batwareho ntugwana yagurisha amafaranga ntiyabakwira icya mbere ngiki dore ngiki ariko ibikoresho burya byanga bikunda ibiri icyo bikora ibikoresho ntabwo biri icyo bikora ahubwo ibintu byose bihabwa umurongo bikagira iki nyine nibyo nkubwira n'ibi ngibi bizazamo n'umwiryane ukomeye ahubwo abatari maso nabo bagiye kuzagira gute kuzabigwamo ubu abapasite batari maso bagiye kuzabigwamo ahubwo icya mbere ni uko abantu baganira tuvuge niba yari kumwe n'umupasiteri uba mu mahanga byanga bikunda bagomba kuganira bakabiha umurongo cyangwa se abakristo niba bishaka bazafata inzu umwe bayikodeshe bajye babishyiramo hanyuma bijye bikodeshwa nabyo ntacyo byabitwaye muri sonorizasiyo z'ubukwe n'ese ushobora no kuzamara n'ukwezi nta n'umuntu ubihaye iyo nzu muri investiza izishyurwa nandi se kandi abakristo baba bakubeshya buriya abakristo baba banakubeshya benshi urumva uzi ko buriya abakristo buriya reka nkubwire umwe yaravuze ngo umwambi umuheto woshe umwambi umuheto urawuzi umuheto urawuzi yego umuheto ufata umwambi ukaba ati ukawutuma umwami ukagenda wonyine umuheto ugasigara bashobora kuvuga ngo tuzakodesha inzu mwama kwikodesha bakagutamo bakigendera wenda reka mpite ngaruka hari umukristo umwe waraye mvugishije asengera mu itorero rimwe yambwiye ati ubu ngubu insengero zatangiye gusenywa gusenywa gute se izo bavuze ko zigomba gusenywa ubu ngubu rwa mbere rwageze hanze ruri i Kanombe Heze ugomba gusenywa nyine nse ko bazivuze zigomba gusenywa nyine ntibazisohoye se urutonde nse barazisohoye ko ziri mu manegeka zigomba gusenywa rero nti nani rwakuri rwubitindaho abantu ni ahubwo areka buriya reka mbwire wari ikintu kigorana gukize hagoye kwakira mu mitwe y'abantu hagoye kwakira ibyo babona buriya covid itera kanku urugero rwa covid itera bavuga ngo guma mu rugo urumvaga ko kuguva mu rugo guma mu rugo itanashoboka urukumva ariko bankunda imana twe twamaze amezi angahe muri guma mu rugo yarangahe miriya ndumva ari nk'atandatu none se ntitwabayeho hari umuntu wishwe n'inzara se iyo niyo ubwo nibwo budasa bw'imana ariko kera wabwiraga abantu ngo tuze gusenga amasengo y'iminsi ibiri uzi ukuntu bakubwiraga ngo turi mu kazi ngo amubize ngo amukingwa n'ibi ngibi ureba gutya imana ishyizeho bize bahita babize bavuze induru urukumva rero n'ubu ngubu imana ibishatse yanabireka bikamara n'imyaka itanu tumeze gutya abantu se bapfa abapfa bapfa ariko abasenga ntabwo bapfa ibyo banze ubimenye kandi unabyumve iha ngo niho abantu rero kenshi bazanga insengero zasenywe barazitangaje nyine zisenywa ahubwo vuba vuba ahubwo se 360 na zingahe 336 hari yego ahubwo ntibazisenye vuba bazivane mu nzira none se ibyo bavuze bagomba kujya mu bikorwa ahangaha ko reka mpite nigarukira kuri rusengero none ruri ku isoko nk'uwundi muryango wenda ushaka nk'ikurugura ubwo ndavuga nk'irindi dini ukaza ukarugura buriya byabyemewe warugura ngo utese nago rutemeye guteranamo ubu niba rugura urwiki arega buriya kugira ngo ugure ahantu nawe uri umuryango wagura ahantu ari gukora none se ahantu adakora bahagaritse wahagura se ngo hamaze iki wagura se ngo washyize iki kereka wenda ushaka kuhashyira mu murima cyangwa inzu y'umuntu ukubaza ukayigura ariko ntekereza ko utagura ari urusengero uhagura ari umuntu tuvuge ni urugero ahantu baraje wenda harafunze ntihemere gusengerwamo kandi uri umuryango wenda ni umuryango runaka twe kuvuga amadini muri iyi minsi ni umuryango runaka none se urazi wamaze iki wakaba wayigura ahantu ugiye kwashyira urusengero
uruhari nubundi ni ruse ni gweme gusengerwamo wabo hagurango amaze iki oya cyeka ubwo nk'iyi miryango wenda yavuyeho za za muri wa panikoti nkara kibagabaga kugira ni igisengero pasta kibagabaga biya ubwo abahanga ntukutanye twandikira minaroke honest eh nkwagira minaroke minaroke bane hari gps yako ni minaroke bane kwese bifite shingano muri byose ni minaroke kwandikira minaroke kandi rwose ndi umuryango runaka ndakenera nasabaga kora umuryango wavuyeho munyire hari ahantu nibyo ngibyo ariko ubundi imana yagutije amaboko imana bakari gukubita cyangwa ikagukubita ibiceri byarwo nagwa harugura barwara se nande rwari umutungo wa leta imana ni ndi kukwingengera imana warwara na leta buri warwara leta sinzi nayo yarugurisha ibyose birashoboka birashoboka na kidashoboka imbere y'imana ku mana byose birashoboka birashoboka nyine nuko nguko ubundi niyo formule abantu bagomba no kubanza kubyumva babimenyere byose abantu babyumve babimenyere ariko bigomba kugenda ariko uziko hari insengero njya mbona nkabona ku rusengero mu byo byonyine bishobora gutuma umwuka werasa nkuruhe nkuruhe hari nk'urusengero ugeramo wareba ukuntu rukoze cyo ni kimwe kabiri wagira amahirwe wasanga umuvugabutumwa mwiza ugafashwa dubure ubundi nyine nibyo nkubwira ubundi inzu nziza inzu nziza nawe uzarebe uyuri iwawe nawe inzu nziza nyine iguha imbaraga sinzi inzu nziza warwaramo imbaraga sa inzu nziza iyi ni ikintu cyiza bari cyiza ariko nanone abantu bose ntabwo bahita uvuga ngo abantu bose bazata bakora bamere wenda nk'urusengero rwa rukora runaka cyo ntabwo bishoboka bagenda gake gake buri wakubwira wenda katuvuge nka restoration reka nyihangane muvuge wenda yihangane muvuge masasu n'urugero nafite urusengero rwiza se cyane ariko se mbere bakodeshaga he urazi ntabwo mazi mbere kwa rwiga imbere kuri stade hari anagwazi karaganda kamabuye kamanuka hari hahoze ikira hari sako ubu ngubura ni hari sako impande ya sako hari harasenye ariko se bakodeshaga banatangira abantu rwose muze musenge mu muhanda wa protokole y'uko bahamagara abantu bose bigenda rero urumva kuri kaburimbo ariko uyu munsi afite urusengero rwiza ariko se adatangira hari ujya ngo kuzubaka ka rusengero areka abantu bose ntabwo wahita areka ngo ubaze ngo n'ufite umwana warabyaye cyane afite imyaka ingahe mfite batatu ndakubaza umukuru afite imyaka icumi yigamo kangahe afite imyaka icumi nonese yabyutse avuga icyongereza oya umwana wawe yavutse avuga icyongereza cyangwa avutse gusarira bya bindi by'abana n'ukurira nonese tureke n'icyongereza n'ikinyarwanda ntacyo yavugaga n'ukurira gusa buriya rero nta muntu wese ukura mu gitondo ngo ahite aba runaka kereka wibye wibyeho nabyemera wibye nabyemera ubu ngubu rero abapasiteri benshi batari buze kuba mu mana cyangwa badasanzwe mu mana baraza kuba mu bandi uti baraza kuba mu bandi gute pasta abantu abapasiteri ntabwo wamwumvise uwa mbere inde ntabwo wumvise umupasiteri ngo wari muri hoteli amazemo ibyumweru bitatu bakumwishyuza miliyoni eshanu akaba afunzwe itangaza mu rwanda se mu rwanda nyine ntabwo wamwumvise se oye yampaye nka dada bamwirukanye mu nzu we n'umugore bajya muri hoteli yego bari bamazemo ibyumweru bitatu yego banarya mu gitondo breakfast saa sita lunch nta no gusohoka barya gusa no ku mugoroba amafi inkoko barya banywa boga amazi ashyushye muri hoteli biryana ubona umugore interineti ni furu pakeji none rero ibyumweru bitatu birashize miliyoni eshanu ni nkuru muzayumva igiye kuba breki myuzi igiye kuba kasa mutwe ubu ngubu ari mu maboko ataraye umugore bamurekuye arataha umugabo niwe bafunze urumva n'abandi nabo niko bigiye kugenda ariko njye ndashimira imana ko natunzwe n'amafaranga y'amaturo njye mfite ubundi buryo mbaho abari batunzwe n'amafaranga y'amaturo rero kababayeho kabisa nibyo ngibyo kandi ngo abapasiteri amaboko bari barayareze arega buriya nibyo nakubwiraga buriya iteka ryose iyo ufite urusengero udashobora gutekereza ubundi buryo bwo kuzana amafaranga uhora mu mitwe imitwe kandi ivaho igashira burya waruzi ko imitwe ishira imitwe irasaza ngoboka imitwe irashira niba utari ubizi
gira ngo havaho umwe hajya ho wundi wese uvaho kajya hundi se wahe urumva ngo se mu nzu batamwirukanya kahitaza no muri hoteli ya nase wamuhiriye uretse niba mufunguro za ure bunda zasana abaye nka wundi baba warenye ngo tuwuteke twigira ikigali uzi ko systeme yabaye nk'iyabo systeme neza yabaye nk'iyabo rero urumva imitwe igiye kuba myinshi buriya nureba se ngobo usibye abantu bavangwa abapasteri ngo bagiye kuba wenda ngo baki nuko nanjye mbivuze ariko nureba nyuma y'izi nsengero no gupfa ku nsengero tugiye guha n'intambara nyinshi ibibazo bigiye kuba birebere cyane urumva gute indaya zo zigiye kuba nyinshi n'uza zisanzwe ziriho ariko ngurubyiruko buriya rwa rufashwe no kuba mu murimo w'Imana ariko uyu munsi urimo kwigenga nkumbaje nk'urubyiruko twari dufite sinzi naho baba nibahamagaye ntabwo babona sivuga ngo abacu niho bagiye ariko mvuze muri rusange gusa nanone hari icyo nabonye kuba imbere y'Imana bituma uba bize yo gukora ibyaha arega njyewe ndakubwiye buriya sura bizi ngobo hari ikintu kikurinda gukora icyaha icya mbere kuba uri umukorariste byonyine ubwabyo uri umuririmbyi cyangwa uri umudiyakoni kandi Antoine yaravuze ko muri korari hari abasambanyi benshi arega ntabwo ari bose arega mureka nkubwize ukuri none se nkubaze mu rusengero rw'abantu igihumbi ahantu haba amateraniro abiri cyangwa atatu rw'abantu igihumbi na 500 uzi abasambanyi baba barimo mu gihumbi 500 haba harimo nibura nk'ijana bavuye gusambana muri korari baba barimo ariko noneho hakaba n'abandi babitinya bikabarinda cyangwa bakabura umwanya wabyo oya kuvuga gusa ngo runaka arandeba impamvu njye mbivuze urabona ko ndi umuvugabutumwa akenshi na kenshi wasangaga nke kuwa mbere mfite ivugabutumwa kuwa kabiri mfite ivugabutumwa wenda kuwa gatatu mfite akazi kuwa kane mfite akazi yego kuwa gatanu wenda ndajya muri korari kuwa gatandatu mfite wenda ubukwe aha baraza kuvuga ko n'ubundi amatora yabagomeshaga baraza kuvuga ko amatora yabagomeshaga nigeze maze iminsi numva ibinyamakuru cyangwa abapasiteri bagomeshaga abantu mu nzu y'Imana bakirirwa kuva ku wa mbere bakagera ku wa kabiri ku cyumweru badakora none ubu bakora hehe ubu bakora he ko badasenga bakora hehe ntabwo mbizi nyine bazakore nanone bazasubiye muri risake barebe bavuga ati ba bantu twakuye mu rusengero ngo bajye mu kazi bakora hehe icyo nicyo kintu none ya prove ikazi kagaruka ikavuga ngo yo burya abantu bari baragiye mu rusengero tubakuyemo tubonye ko abantu barimo gukora ubu nibwo ubushomeri bugiye kuba bwisha ahubwo njyewe ndabikubwiye kandi uzayibona ushatse kuvuga ko nyuma y'uko abantu bavuye mu rusengero aribwo ubushomeri bugiye kwiyongera kuri bo mbese ubushomeri n'ubundi bari basanzwe ari bagutu basengera ngo imana ibahakaze harega reka nkubwize ukuri barangobo ntihazagire umunyamakuru n'umwe wongera kugira rwose kuvuga ngo abapasiteri babuze abantu gukora nta mupasiteri wemerewe gutunga abakene abahose ninde mupasiteri wemerewe gutunga abakene se ninde mupasiteri wemerewe gutunga abashomeri kuva ku wa mbere akajya ku rundi wa mbere unyibukije urusengero rumwe twari duturanye wajyaga ujyayo ugasanga bari gusenga mana twirukanye abasengera hano bambaye bodaboda twirukanye abasengera hano baburaye tanga umugisha kubirukana se ni gute si ukuvuga ngo bave mu rusengero ahubwo nibwo buzima bwabo bari basanzwemo none se ngo baze ngobo ugira ngo hari umupasiteri we wishimira ko buri munsi mu gitondo cyangwa ku cyumweru umuntu aza kumbwira ngo pasiteri ndaburaye pasiteri imeze nabi pasiteri buri munsi uhozaho ikibo kimufasha cyangwa se uhozaho abakristo muri ubwo buzima ahubwo abantu pasiteri yifuza ko abantu bose ahubwo natwe buriya mu rusengero twifuza ko baba bize bose bakajya mu kazi wenda tugashyiraho savisi yo ku mugoroba yatubera byiza nta mupasiteri n'umwe wishimira gutunga abakene mu rusengero yishimira ko abantu bose bajya mu kazi gusenga kuwa gatanu twabireka cyangwa kuwa gatandatu nani kuwa kabiri cyangwa kuwa mbere tukabireka tukajya dusenga nimugoroba saa kumi n'imwe bavuye mu kazi saa mbiri abantu bagataha bakajya kuryama mu gitondo bakabyuka bajya mu kazi byaba bitwaye iki se
rero na mupasteri numwe ahubwo ibonye ufite abakene benshi ugira gahinda none ayo maturo se bashinja abantu we wayakura he ntayi wabona akamatoro ko rwose ndikumva gashobora kuba kagiye gushoboka kurusha uko byari biri arega kamatoro nani gukazashoboka kurusha buriya abatanga amatoro suje ngo barayaretse ngo bayaretse usanzwe yatanga nago yaretse ntubaracya yatanga ntago batangiye mu rusengero amaturo oyi mara nukwibeshya amaturo ntago batangiye mu rusengero usanzwe atanga amaturo arayatura kiye kutayatanga utayatanga we ntago yatura ariko uyatanga arateri icyacumi atari ngombwa gusa naje kumenya ko impamvu abivuga ari uko watagitanga arega umva ngiye n'ubu ndabisubiramo nanabivuze inshuro nyinshi umuntu wirwo uvuga ku cyacumi ku cyacumi ku cyacumi umuntu wirwo kuvuga ku maturo ku maturo ntayatura kuko ngiye nawe urugero umuntu utanga amaturo nta nubwo yavuga kuko azi umumaro nta nubwo ashaka ko abantu bamenya ko yayatuye icyo ndakikubwiye ko uzacyumva umuntu utanga kimwe mu icumi ariko reka nguhe urugero buriya reka vuga aya magambo nshize amanga buriya pasiteri ikintu afiteho imbaraga arusha na leta imbaraga nuko avuga abantu bakamwumva pasiteri arusha leta imbaraga ndaguhe urugero mu rura ntiyashyizeho imisoro ikanashyiraho n'itegeko itegeko rifunga ikanashyiraho n'itegeko umuntu udafite IBM amande igashyiraho yashyizeho n'igihembo igihembo cy'ubusora neza amapurusa iyo watse IBM bihuza na telefone yawe ampaye nka datu ubahe kimwe cya kabiri ni 50% ni 30% sinibuka neza iyo watse IBM niba ari wenda baguze ibintu by'ibihumbi 50 30 100 30 burya bari ayawe ntese abantu barabikora cyampaye nka data babikora hehe hariya IBM nyiguhe ati genda sha mbone mvuya kanguye kunyuza mu muhanda niba batari banabizi nuko babikora kanguye kunyuza mu muhanda kanguye kunyuza hehe mu muhanda kuki batabikora icya mbere n'itegeko icya kabiri harimo na mande icya gatatu harimo n'igihembo ariko ntabwo babyikoze ariko pasiteri waravuga gusa muhaguruke muture dutugeze mwanya gut niyo mwabyibagiwe pasiteri akanabyibagiwe umuyobozi akabyibagirwa abakristo baza kumbwira ngo kutashyizeho amaturo hari n'umukristo ujya gutaha kare agahita abwira dekoneti nyerekaho ntura yagiye gutaha kare iteraniro ritarangiye bataratura avuga ati nyereka igitujo cy'amaturo icyacumi kiri hehe ndashaka gutura nkagenda cyangwa agashyira kuri momo agahita yisohokera akigenda nta muntu ubimubwirije aho nizo mbaraga rero bujya za pasiteri pasiteri afite imbaraga zihamagara igiterane muri sitade nta mikorofone nimwe yashyizeho ngo ashyiremo kwamamaza nta mategeko nta daso zagiye gufungisha no nta butike nimwe yafunzwe sitade ikuzura izo nizo mbaraga z'abapasiteri nyine izo nizo mbaraga pasiteri afite imbaraga zibwiriza umuntu akareka urumogi pasiteri afite imbaraga zibwiriza umuntu akareka uburaya avuye imageragere inshuro eshatu ariko leta yifite imbaraga zo kumufunga urukumva yagera imyaka itanu ibaze kujya gukatira imyaka itatu cyangwa itandatu iyo uvuyeyo aruhukira mu rumogi uzarebe bari abana bo mu muhanda basigaye bita mu Rwanda rw'ejo bari abana bo mu muhanda bamujyana iwawa iyo avuye iwawa aruhukira mu muhanda ariko twe tugize amahirwe tukamufata ni ukumwigisha gusa nta kindi agahita ava mu muhanda agataha izo nizo mbaraga za pasiteri yego ambo ragira uti izi nizo mbaraga za pasiteri none rero kuri ubu ngubu izi mbaraga zacu turazikoresha dute mu gihe insengero noneho aho twazikoresherezaga hatagihari icya mbere ni ukwirinda kwigomeka ntukore ibintu bibi uzaba usa nk'uwigometse icya mbere rero urinda kwigomeka reka tutegereze ubushake bw'imana buri imana amaze ngo imyaka 400 muri isirayeli itavuga hidari babuze kuti babuze se kudasenga imana bagasenga ntivuga ariko bagasenga barasengaga uzabaze ba daniyeli ba daniyeli bari i Babuloni harimo arusengero se rwabagayo i Babuloni basengaga ibigirwamana ariko ngo bakomeje kwinginga imana yo mu mutima rero ndasaba abakristo kugira ngo binginge imana yo mu mutima wowe wamenye imana agomba ayigumeho
urukumva twe abapasiteri cyagomba gukora none no gusura abakristo ubundi ku rubuga nibyo abandi bakumva ijambo ry'Imana kuri YouTube sivyo se ubundi hari ibindi Imana yaduhaye YouTube YouTube ahubwo abantu bavuye mu matiku no maze imwe bazivuga ijambo ry'Imana nuko nabo dabishaka babaye muri showbiz cyokora iki kintu nahoze nkitekereza numva abakozi b'Imana twakagombye guhindura system byibuze ukabavuga uti ngiye mfite urubuga ngo kunyuzaho ijambo ry'Imana kabiri muri cyumwe rifite intego ngo nibura ijambo ry'Imana rifitiye intego urakumva nishaka kabiri mu cyumwe cyangwa se ribe buri munsi hanyuma abakristo nabo bakaza iyo platform bakayiyoboka bakamenya ngo ahangaha hari ijambo ry'Imana niba bivuyemo agashaka kujya muri showbiz kugira ngo aruhuke mu mutwe akajyayo ariko nibura yajya kuryama akumva ijambo ry'Imana nicyo cyonyine gikenewe nta bindi kandi ariko biroroshye YouTube yaraje YouTube se ntihari abantu bajye kuri YouTube hari ijambo ry'Imana barisakinge barirebe hanyuma nuba warushe ujya muri showbiz naho urebe mu ruhure mu mutwe ruhure mu bwonko ruhure mu mutwe useke nibyo nta bindi wende dusa n'abasatira ku musozo urabona muri kino gihe navuga ngo ntago cyoroshye ariko kandi nanone gikomereye iyo gikomeje igihe kiroroshye igihe kiroroshye reka mbwire ngo abantu hari ibintu rimwe na rimwe abantu ngo bavuga ngo abakristo muri iyi minsi ngo ntibakizwa ntabakira niko bari bameze ntabakira ntibakishijwe rero agakiza gahora ari ka kandi urukumva kandi Yesu ni umwe Yesu ni wa wundi nahinduka reka nk'urugero kansubira mateka Yesu niba ndebishe Yesu wambazaga nanjye kankubaze niba ndebishe Yesu n'abayuda bene wabo saba yahudi se nose niba ari mu rusengero niba bataremeye Yesu pastor ashaka ko bamwemera gute sivyo kuva ngo nta gikomeye kirimo kuva na kera niko byahoze urukumva kuva na kera niko byahoze nta gisha kirimo ahubwo bira yavuze ngo abazi imana yabo bazakomera bamara gukomera bazakora ibyo butwari point entre ibyo bizaba bihagije nta kindi abazi imana yabo bazakomera bamara gukomera bazakora ibyo butwari ibyo bizaba bihagije byonyine gusa rero muri makeya uko byari cyagiye cya mbere uyu munsi aho kugenda birushaho bigenda birushaho rero arega abantu bashaka kugenda nk'isi kandi siyo n'isi ariko imana yo ni imana nta bindi nicyo nk'icyonyine gusa pastor turagushimiye ku kiganiro cyiza ugiranye natwe reka tuvuge ngo imana ikomeze iguhe umugisha kandi ikomeze ishyigikire abantu muri rusange hasigaye ibiganiro byacu byo nakagaruka shalom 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 eka nimufashe dushimire aba bahanga relax life center muri uru rugo n'uwazahaye havari injege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze abazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongeramirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center telefone ni 0788 2323 68 iyi nimero iri no kuri WhatsApp.